Ese hara yarahari hije. Yarahari duruguriyo bice yari imbere. Nkiki. Yaje kwirebera maji. Niko mbona yambaye badge. Ngaho. Umugabo witwa Kensi bo muzi nka kakuza nkuriza Charles umwe mu bagabo bagira bacya yabaye umunyamuziki ari mu itangazamakuru ndetse akaba n'umuyobozi wa ikipe ya Gasogi United mu soko kwa gatandatu yari ifite umukino ukomeye cyane yari yakiriyemo Rayon Sports ku musoko kwa gatandatu nubwo umukino warangiye batsinzwe ariko amakuru mfite nuko amazi yaguye buriya ngo haguzwe amatike agera ku 15,000 yashakaga 40 kandi yumvaga bizashoboka ariko biza kurangira nyine stade ituzuye nawe ugara kubwira ati iranyubako nini ni kweri iranyubako riri nawe ugara vyemera ko yabubanye nini ariko ikintu twamushimira nuko yabashije kugerageza kwemera okay initiative yafashe yo kuri igikorwa nk'iki nyiki niyo chipe ya mbere yakiriye umukino muri Stade Amahoro mu zikina championa y'u Rwanda nga n'ikipe ya mbere yakiriyemo hariya akaba ari umunsi wa kane wa championa no umukino wa mbere wa championa yabereye muri Stade Amahoro kumaze kubivuga kuva yavugururwa ku rwego rwo kwakira abafana bigira ku 45,000 bicaye neza wari witezwe cyane kubera amagambo menshi cyangwa se ibiganiro byakozwe n'umuyobozi wa Gasogi United kwa Kenesi kumaze kubivuga akava ko ngetse azatsinda ikirundo mu buryo bworoshye cyane gusa byarangiye nyine umukino mugira ibyabo mu kibuga nyine abambi byabo gusa hanze y'ikibuga haberamo ibindi bihabera gusa nyine byarangiye umukino awutsinzwe gusa mbere y'umukino abaye muri Stade Amahoro basusukijwe n'abadj batandukanye barimo DJ Crash baza kumubona ku mafoto barimo DJ Caspi barimo Miss Muyango Claudine yarahari ari nawe yoyoye ibirori ndetse hari na DJ Magno DJ Brian yarahari DJ Sony yarahari bajya ku rubyiniro nyine bageza gususurutsa bitabiriye ibirori byahujwe n'umuziki harimo ababyinnyi batandukanye barimo nka General Benda ndetse hakaza na Eric Semungu yarahari n'abandi benshi kubera uburyo bwari buri muri iki gitaramo cyangwa se okay iki gitaramo ariko ni imikino cyahujwe n'umukino wahujwe n'imyidagaduro ndetse byagezeho nyine batanga ibyishimo n'umukino wari ubashije kubwa mbere n'ubwa mbere ko tubonye mu Rwanda nyine muri iki gihe cyavuba habaye igitaramo habaye umukino ukabasha guhuzwa n'ibirori gusa twibenyere kuri radio no tujya tubibona ariko mu mukino usanzwe wa shampiyona kumwe bavuga ati dufite derby dufite ibi n'ibi n'ibi bikaba hanyuma akazamo aba bahanzi nako abantu bahawe akazi muri iki gitaramo n'abantu benshi nituvuga ba DJ abari ku YouTube bwo murabona uri kuri table ni DJ Crash uyoboye ibirori yitwa Muyango murabona ko yari yiteguye neza cyane ajya ku rubyiniro ayobora ibirori ura kujya muri stade ukavugira amahari ya nanone suru eso fa kuvuga ngo abantu bamwumve bise bizindi mbaraga muraga kora DJ abantu ubyo yaze mu stade yose basa batinisha abangaba mubura n'abantu batandukanye barimo bamenya n'abantu batandukanye bari bishimiye nyine umujyariri muri stade abantu bakavuga bati Kenesi yakoze ikintu cyiza kuba yarabashije gukora ibintu nk'ibi ngibi twagombye kujya tubibona kuri buri derby kugira ngo football ishyuhe imyidagaduro ishyuhe nuko urubyiruko rubona akazi ibaza yabaye derby nk'izi ngizi mu kwezi runaka abantu bose babasha kwinjira muri stade uko bangana nahoze mbona navuye muri stade ubwabo barabyishimiye nabo bagiye muri stade bavuga ati nge ngiye kureba uko bari bubigenze uburyo bari bwitware ntabwo ngiye kureba umupira niba bari abantu bakozemo hari abari bishyuye byaba ari umugisha niba kandi bagiye abantu 15 muri Pele stade yabo ntabwo byajyamo ni nka Pele nk'ebyiri hajyamo bingahe arasi birenga bibiri harajya mu bingahe nawe sinzi na birenga birindwi cyangwa bitanu yari yagerageje guhuza nyine Showbuzz na siporo kandi ni ibintu byiza cyane ntekeza ko abandi bantu bategura bakabyigiyeho kubera ko rona harimo ba DJs harimo ba influencers na DJ Sony harimo abahanzi harimo abanyamakuru muri Showbuzz harimo ba DJs urumva nibyo ni by'agaciro cyane ngo ufata abantu bose ukabahuza hamwe kuri match nubwo atatsinze ariko nibura yari investinze ya gaininze legacy yerekanye itandukaniro si harijya abantu bibwira ko umuntu wese ushoye yunguka amafaranga cyangwa harashobora kuba yashyizemo miliyoni 50,000 zose zikagenda ariko yungutse ibintu nka bitatu cyangwa yungutse experience arivuze ngo ntabwo yari azi ko biriya bintu byashoboka hari icyo yungutse experience icya kabiri yabonye igisabwa kugira ngo yitegure kuriya icya gatatu nanone yatanze ibyishimo cyane kuko abanyarwanda barimo hara ntabwo azirirwa ko bishimye babonye ibyishimo kubera Gasogi na Rayon Sports ariko icya nyuma
yanatanze akazi muri Showbiz bari abantu bose niba barishye bajyanye amafaranga bacyo amafaranga wafata bakazi bafatimu bose barishyurwa hariye none ikindi kintu kirenze arabanga benshi amenyere ko banga ngo bari mu tubari mu tubyiniro n'iki byose night club ariko bagiye muri stade nyine kumanwa baba bahereza ko DJ batanga ibyishimo batanga ibyishimo aho ngaho ikindi kintu cyabayeho ushobora gusanga batazoye amakipe ariko arabayimenye arabayamenye hari nabahise bafata initiative yo gufana gasoki yes byatwaye imbaraga zera ko niba mutwaye imbaraga zinga imyaka inge kugira ngo abantu bayimenye umukire yagwaye akazi ibyo byose urabikunda yeah kuba yaragwaye akazi ka DJ ariya ugapostinga ukamamaza ushobora kugata ubugende umudai hard fan wa gasoki United birarangiye iyo akanyahora guhakaza ariko ikina hari cyo cyanyuma giye navuga nuko bira bintu ari ukwereka abandi ko bishoboka cyane yarabishoboye n'abandi babishobora kuko twatubona amaderibi n'ubugagara n'uvuze ati buri gihe nyine bahabaye derby ikagira n'abantu bari kure ya sport bakamenya ko iyo derby hari niba ari derby ya gasoji na Rayon Sports nyine abantu bakamenya ko hari bube show uvuga ati niba ari mu weekend nyine gusohokera kandi kureba match ndebe ko bamwiye ngo bari badufashe kwishima ba Sonia n'abandi bose niba hari derby ya Rayon Sports na APR bimeze gutya na gutya niba ari derby ya Kiyovu na Rayon niba hari mukura naki ibyo byose bigahuzwa n'imyidagaduro singa ngo mushyireho stage ziremereye bashobora kuzana n'ingi ntago ya stage yari iremereye ku buryo byabuze abantu kwidagadura ariko kwerekanye ko ibyo bintu bishoboka ni ikintu twamushimira cyane Kenzi na ikipe ye bari kumwe ni ibintu byerekana ko bya bintu twabonaga muri Tanzania yo ku mikino ya Zayanga Simba Day na Simba Day ni ahanga habirashoboka cyane ko twabikora iyi ni intangiriro eh tuzi tubonye nka za finali zimeze kuri ya minsi yo gutanga igikombe ya Madribi ubonye se mu nguvu duhari kubyina ukuntu bamwitegereza se mu nguri muzima niwe mu hose nyine arebera agapfukama amafaranga arahenda arebera agapfukama ariko nyine ukamure ukamenya ibyaje bwo ni ibiki yene narabivuze nane naravuze ko nyine bakwiriye ko bategura uburyo umupira urenga umupira ukaba nyine Showbiz turamubona ariko nako ibyo tugezeho ikibazo bizagaruka ryari abona abona ibyishimo kandi se abirutse ko ibintu bishoboka nabikora abantu n'abandi se bagerageje abandi se bugi ni okay iri ni isomo babonye ni bagerageje n'abandi baduhe show ariko nawe ntacyo kintu nje ngabite birangirira nga gucika intege uvuga no kuhe hagati narabikoze ubwo nabaye akazi ntago ajya acika intege yako nabandi mubikore intangiriro y'ukwereka ko ari umuntu udacika intege ariko cyaka katana cyica intege yigeze gutegura n'igitaramo abantu bategura ikindi muri groupe officiel y'utari yagiye ariko arongera akora ikindi yanga bedi kunyina dacika intege na match ashobora kuzazanamo Yvonne ashobora kuzazanamo Alpha Burundi cyangwa chaka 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 kamena ngaruka yego ni umwigaso gingo n'ikina na APRFC urumva kenisi ntago ari umuntu wo ikinege kuko amafaranga yari afite kandi nyine afite n'impamvu yo kubikora zirenga igihumbi n'imyidagaduro man n'umuhanzi reka wamubonye se wamubonye Emeline Emeline washa mubonye anu yicaye ishanga ibintu ari cyane yari aryambaye isariya isara yari ahari nkiki yari ahari dore nguriyo yicaye hari imbere nkiki yaje kwirebera maji niko mbona yambaye baji ngaho ko mu Rwanda hano umuntu akora akantu kamwe gusa ikintu yibagiwe agahita yamamara ikintu kenisi yibagiwe nyine ya Showbiz tubakitse oya umuntu akora akantu kuvuga agahita bicyamamare ukamuhaza icyo kuruka kibura ese urara yicaye nk'iki yara yicaye nk'iki hari yase ntacyo wabona ajyanye muri VIP ni mu kiyaje kiriya baje se n'abantu bose muri VIP ya baje si juwi oya hano ni hantu byoroshye cyane ko umuntu afite ikintu akora yitwa icyamamare yari muri protocol yari nyine ya system ya Showbiz idafatika umuntu udafite icyo akora na kimwe nyine aba ya akamamara kandi agafiringa ubwamamare iyi ngwi ni icyamamare mane net club akaba yambaye filme iyi ni icyamamare hantu nkari akafite baje cyane kabeze neza bari ibi nta Rwanda ni yove nawe ibi bibano gusa nawe uri dubeni wa nanga sho bizaho imeze nk'isoko gusa kenese ikintu yibagiwe narimo kuvuga ikintu kenese yibagiwe isoko umuntu arinjira gasohoka nta ukubaje ngo ugiye uramubona akonyama kenese yabonye n'abantu eh ibi mu 10 na bingahe ni byinshi abantu baguza amatike y'inshu na 5 wenda hagiye mu nashaka kujyayo binanyanya nyine nigire gahunda zo kujya kuri mu nyamategeko wanjye ariko numvaga nyine nshaka kujyayo kugira ngo nabonaga bigize Showbiz cyane bitanga ntabwo nyine najya mu hariya mfite gahunda biterwa na gahunda wa Jesus ya metre urumva ngo ni Sonia mwimo kubona DJ Sonia mwe wa DJ nyine baba bagezweho muri uyu mujyi
Nishito chini chini kenisi yibaji yonuko yibaji yari ikunze cyane yibagirwa n'abareyo abareyo amazi imiso babaye ikipe yabo bumva itameze neza kugira ngo baze kuri match rero bazi ko bagiye gutsindwa babwiye ko amazi cyabiri amazi kubica umuntu kwabwira ko bazatsindwa none kuza sikari butsindwe icyo kintu ntagari buze kucyatira rero bamva babwiye bashobora ko batarajanga ikindi kintu ni match ya ape yari gombaga kuba iyi match yiba mbere byimuzeho gato cyo match zari zigeranye yatangiye samoya uko nabyerekanye live kuri Pone TV show none apeli ari sambiri urumva byari byegeranye abantu kandi abantu bapeli imbere byibuze yiba nko kumanywa kino kintu cyabasa abantu barimo baka profite no kureba apeli amasaha bayahitamo ya match ndumva bakumvikana hariya wabaherere ya danje kuri timing pese nakoresha kuko asanga umuntu hinji itanga kureba apeli na pyramide yajya kuri telefone cyangwa se agasohoka ajya kureba match ariko inji yiba mbere nka saa 12 kujye bigira saa 2 hari gushyira abari kare cyane saa 12 cyangwa saa 11 bigira bigera saa 2 babantu baje kureba match ya gasoji bakabona no kurebera hapere nyine kuri screen nini uzi simba muri stade ari koroha cyane mpamva nkubwiye se saa 9 umuntu ukorera mu mujyi ucyanga umuntu ufite umwanya ufite gahunda nyinshi cyane ku munsi match ni minota 90 ubwo ni isaha n'igicera umuntu match ishize nka saa 10 akaza akabireba indi gahunda iri nyuma yasha kuyipangira yabakoze ibintu 2-in-1 akaza bashikora kureba hari nk'abantu bagomba kureba iriya mu gasoji na reyo bakaza no kureba piramide ariko babuza amahitamo bareba piramide na pele urumva zawe isaha imwe urabaranse ikintu kimwe ntabwo ari match ebyiri cyarimwe kimwe ntabwo byakunda iriya yiba mbere ibaye no guprofita bakazirebera kuri izo screen zo muri stade kuri timing yavuze ko ari buze kuyerekana hari alegeza ko yakije byari koroha cyane sinzi bamva atabyitaye ko kari kuba akantu keza ikindi nuko nyine yabanje kwica abakunzi bari babwiye ati ndi buze ko watsinda n'ubundi basko bari bibitari mind game ibyo ni mind game bireme bamwe ntibajyaga ba nabari kubitaho niba nakeneye ko hashya nyine cyangwa se abashoye adanje nawe ari kubita akavuga ati muze dusangire ibirori n'ibyishimo n'inshi n'abakabitaho kugira ngo akomeze kwica umunsi kabeshwa ko ari watsinde bazi ko atari n'umuhe byiza bari babariye ura n'ibiherereyo ibihe byiza n'ibitarimo nabyo byakoze kuri uno mukino baravuga ati n'ubu ntabwo ndi buze gutsinda bundi se babikwemerera buriya keretse muganire mu gikari kuri mikoranga bikwemerera reka nzabikushakira kuri mikoranga bikwemerera ko atishyuye cyangwa yishyuye ariko ntabwo hari ababaza na muri stade utabishyuye ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka kandi kirisa n'umwe ntabwo bakoresha uzatorize imirine nawe niba yarishyuye ntabwo yabikora imirine se akazi yari afitemo yambaye baji ya all access baji zo n'ibindi bindi none baji n'ibindi bindi umwensa gusa ni ikintu cyiza hano umuntu avugwa wari mwe agahita bamwe influenza cyakaba yahuye n'icyamare debeni yaramuremye azamushimira abusa abantu bose wowe nuwa kisibo ntibaramamaye bikirwa n'uwo ari we baba nizifutse urya na kisibo abo yambitse impeta abo yambitse impeta ko nyuma Showbuzz yubakitse ahantu abo yateruye uri ku mukobwa waje azana impeta ya kisibo ni muri ya miti miti andi giriti aramubwira ngo narahutaga ko wazanyambika impeta nishanite nipfa shako byarangiriye hari hano ni wano nyine usanga umuntu akora akantu k'ubusa nase sinjya mbwira abantu inkuru ikaba kuru bikaranye umuntu wawe mu influence wadaje uzi kugira ngo hosting noneho ku mafaranga wamuha arahenze se kandi ubwa mbere banabikoze kajya guhosti arahenze none se ngo apfa kumwigondera ahosting ayo nzajya yo kureba ndaza kureba muri weekend nzaza hosting nzakubwira maze kundeba nzakubwira rero ko ndababeze haba hiye ni munini cyane maze kuba munini ariko debe ni naramuremeye abantu bavuga ngo debe ntacyo nyakoze ubu ngubu si umuntu akizaga natangiye kwinjiza amafaranga kubera guhura na benye gusa bitangaje ariko ntabwo bitangaje ndetse bitangaze niba ukuntu bitangaje nese pamela na emeline ubu ngubu ufite izina rya danje n'uwe muri aka kanya muri social media pamela ze mutangiye kumwitirira nyine ndakubajije ni pamela none se niwe uhenze pamela se mu guhostinga pamela ntabwo ari ahostinga ariko ntanugana bigira se akazi hostingi ni kariya afite ibindi akora amafaranga menshi
afite ibindi akora nyine ibyo byose bigaruka nyine ku byo system ya Showbiz yubakitse nabi aho umuntu akora ubusa bugasakara cyane wakoze bizima n'ibisakare ugasanga umuntu w'umunyempano nka Fanta afite indirimbo nziza ntizivugwa ntizikurikiranwa umuntu ya mpano afite indirimbo nziza zigucuranga ntibivugwa rasinaraho nta muntu ushaka kubyitaho nyine bari mu by'amashanga ugasanga ni ikibazo gitemye nyine bamwe banicwa n'agahinda ubusa ubusa nibwo nyine ibintu bimeze gutya dufite nk'abahanzi niyo mpamvu ubusa nyine batanyuka mu muziki kubera kubabona nta muntu ugasakuza ni iki kandi ati ni ikintu cyangwa se umuhanzi nawe ugakumva ko yakora ubusa kugira ngo akunde yamamare ariko kukurikira Showbiz yo muri Tanzania hari umuntu uzi ukora ubusa ugeze wamamara yego cya muri Kenya cyaza Nigeria koko none se bahamura pa uzaho barengere uzaho barenje ariko twibwe umuntu ngo yambaye ishanga none ngo yafite ngoro access ahanura nga hostinga yitwa Tanov mana izamfashe Tanov ni habari imana y'ibiri ni wacu ibiri ni muzima cyane icyo namushimiye ni kimwe yego ndamenye ubwenge nawe abyaza umusaro cyane eh ni cyo twavuje anto kugira ati nabwo gogo kubinyo bwinje kabiri buryo ibintu akanagegeza nyina agashaka n'izi nkuzi kurikira kuko nyina bino birarangira hari kindi kintu ravuga ati norungumba no kugira ahantu babona ko nageze kwanze sinje ngo nageze gute najyo namfite badge najyo nishye bamenye ko nageze iyo foto niwe have bari bavuga ati kwizera wacu yageze hangaha nibyo birimo kubaga hano bazi ubwenge hano bazi ubwenge mwarimu yari asanzwe afite icano yakoreragaho ari ibiganiro yakoreragaho bya vlog sinzi na hosting agaho ngaho ariko ntabwo biba muzi aramuzi niba nabo biganye ariko right now aramuzi nafite icyo bizo mu Rwanda ikwiriye umweyo ikwiriye nange ibyo bigiye kuba nona uburyo bw'imikorere bufatikanye nange ibyo bintu bigiye kuba nona reba nk'umuhanzi witwa Bruce the Fast afite indirimbo yahujemo baraba baraperi bose nta wamubona nk'aho murantu nuvuga mu nyina akazi baragaho umuntu w'ishanga nyine hita wumva ukuntu ibintu bicurikanze byacu kandi bamuhemba amafaranga kandi yashyize amafaranga menshi kandi abaraperi bose yabaramukoye uwo nguwo ako kabari niba akeneye abagabo baza kureba umukobwa oya ni uko ku social media byaba agaciro abantu bose bose bajya mu kabari bagiye gushaka abakobwa bajya heze uzazi mwereka karuta kaba karimo abakobwa bagera ngo na bafite amasura aho zigikoma ariko se yaba huzuye hehe ntago mbamamariza simbamamariza ni amaspesiyalite yabo nicyo kintu mba n'abacuruza cyane bafite nyine amaspesiyalite yariye ibyo kurya n'ibiki byose ariko numva ntabwo nyine hano abantu agira serivisi atanga agahinda kisha abantu rero zose amafaranga bamuha romanzi bajye imyaka itanu nishira minisiteri ifite inshingano iterambere ry'ubuhanzi mu nshingano itagize ibyo ikora mu kubaka ku buryo umuntu nyine atungwa n'ibintu azi cyangwa ashoboye uzahita uvuga ku byarangiye nta n'ikintu bizamara nyine umuntu azajya akora umuziki akavamo nta kintu mumariye bisa urabona imyaka itarengeje ibyaha byubakitse birashoboka ibyo bintu nkubwiye ntabwo byarenza n'amezi atatu aya amezi atatu ni make cyane ahubwo ntagari ni ukuvuga ngo sitire ubwo no kujya kwiga gukora ingendo shuri ahandi none se amezi abiri baraba babirangije izo ngendo shuri bagafata abantu b'abahanga b'abapunditi muri Showbiz ukuntu ba dreaming a Showbiz yakabaye ikorwa kuryo venkeri wicaye ahangaha agira umumaro umuhanzi ari kuvuga umuhanzi ari kuvugwaho ikamugira umumaro umubyeyi akabaho unyanya akabaho umusekirite akabaho nyine iyo system yose ikabaho ibyo bintu kubyubaka birashoka cyane ariko nyine nta bushake buhari bwabyo ariko ntabwo biyugubu ntabwo biyukorwe none ahangaha mu mezi abiri mukuru cyane bizakorwa n'uwo muntu uri gushaka abantu ngo baba big energy muri DM nahibaze Miss Rwanda iri hehe iyo nayo sisaba iki none se oya gusa ntacyo nari maze ibyo yari maze nibyo bikusha ibyo yangije kuba ikimaze imana ni kinini ni ibyingi twabivuzeho kuba ikimaze kirahari ariko no kubaka structure yayo nabyo ni ikindi kintu nabyo se biragoye ntabwo ari ibintu bigoye ko ntabwo biri kurwa umwaka umwe ni imyaka ni ikinyagihumbi ntabwo ari ikinyagihumbi iriya misi wenda kuyubaka nta mwaka cyangwa imyaka ibiri byagezaho none ko yarenze ariko iyo Showbiz yo kuyubaka bisaba imyaka myinshi iri hejuru y'ibiri nese ubwo bushake burahari bamaze amezi angahe batangiye ariko iyo bakeneye abantu muri Showbiz ko babona kandi bikagenda neza iyo abantu muri Showbiz bakeneye ko bagaragara twohereza umwaka turebe niba iyo initiative yuko kubashaka kuyikora abantu muri Showbiz bakeneye ko baboneka kandi bakora ibyo bakaba bakora neza bacyumva byundi batabikora babakina mu mahereza ibitekerezo ariko ntabwo bo kubikurikirana none si ubwo urumva ikibazo byagenda ushize nibahuye nibaganiriye byatanze iki se
asimuje bagarekere akirakorwamo kandi bari mu byama aba big energy ya big energy rabivanze man ni wano tinye kino kire bivanze n'ubuze bibiza bibiri ibintu bidarakana kose kaje kabakagaragara ko gafatika zare y'umuyaga umuyaga yuteye ahantu hari ibyatsi ibyatsi biragenda umuyaga uhita ukubita ibyatsi bikagenda ariko ntabwo umuyaga watuma igiti kigenda iyo kidakomeye kiragenda niyo kidakomeye kiragenda ibintu bacitse neza biragenda twatsimo dushimira kenshi kuri gahunda y'ibikorwa tujye tuyibona kenshi kuri deribi ajya no kubita show kabisa byaba ari ibintu byiza byatuma na bapuniti bajya kureba match nubwo batazikunda ajya kureba se muhungu uburyo ayikaragura ryamahasa akigaragura ku buryo ataha nyine aba yanakoze umuhungu afite imbaraga ho sinakavuyo kabaye mu kwinjira urano yo mu bigira jo hapi nako na mahirwe nako pe nako bako abantu batangiye no kwagira kare ya cyane ya Stade muri weekend nabwo agomba kubenamo Rwanda shima Imana Rwanda shima Imana izabiramo kuyereka hari ikindi tanganyibonye zaba arimo nabyo batabigarukaho katwigire mu gakiza hari no hari umuhanzanya n'icyo ya gospel ngo se gospel nayo muyivugaho ndamubwira ati twebwe hano tuva ku myidagaduro yose twigire mu gakiza bari twigire mu gakiza ntabwo nari ngo ntabwo yari azi ko isura dare igivuga ku makuru ya gospel oh lo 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 kandi ahubwo ntikisa kane duha umwanya munini cyane